Amakuru yacyo kuri isaha reka tuyahere mu Rwanda aho mu gitondo cyo kuri wa gatandatu umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi Madame Ingabire Victoire Umuhoza n'umuhanzi akaba n'umuririmbyi w'icyamamare Kizito Mihigo basohotse gereza ni nyuma y'imbabazi za Perezida w'u Rwanda Paul Kagame zafunguje abagera ku 200,000 mu gihugu hose. Umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Eric Bagirubusa adufitiye inkuru irambuye. Ibyo mwumva byumvikana si urufaya rw'amasasu ahubwo ni imirabyo ya za kamera z'abanyamakuru zicicikanira kuri gereza ya Nyarugenge ubwo bafotoraga Madame Victoire Ingabire umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda na Bwana Kizito Mihigo umuhanzi n'umuririmbyi w'icyamamare mu gihe basohokanaga na bagenzi babo muri gereza kubw'imbabazi za Perezida Paul Kagame. Ingabire yari mu madarubindi yijimye hejuru yambaye umwenda w'icyatsi hasi yambaye umutuku n'isakoshi y'umweru mu ntoki. Kuri Bwana Kizito Mihigo yari n'ishapure mu gituza ingofero n'umupira bya Fondasiyo Kizito Mihigo niko bo yijya kuba umukara ahetse igikapu cy'umukara mu mugongo. Hari saa yine za mu gitondo zaburaga iminota mike bombi bakomeye ku masura baratambuka baberekaho bashyira imikono yemeza ko basohotse mu buroko. Mu kiganiro bahaye itangazamakuru uhereye ku muyobozi w'ishyaka FDI Inkingi yashimiye buri wese wamufashije mu myaka 8 yaramaze muri gereza maze avuga ko muri rusange mu buyobozi bushya bwa gereza hagaragara ubumuntu. Mbere byose ndagira ngo mbanze nshimire abantu bose bamfashije umugabo wanjye n'abana banjye banyitayeho bagakomeza kunyereka urukundo. Ngashimira abarwanashyaka FDI Inkingi bakomeje kunyitaho uko bashoboye kose. Ngashimira ubuyobozi bwa RCS tumaranye iyi myaka 8 cyane ngashimira komiseri mukuru uhagarara RCS muri kigiye kuko yazanye ikintu cy'ubumuntu magereza nyarwo abantu bose bamenye mu myaka amazemo ubu hari ikintu cy'ubumuntu magereza y'u Rwanda ngira ngo mushimire nubwo hari taranoga ariko hari byinshi bakoze byiza. Ku rugendo rwe muri politiki mu gihe yaramaze mu buroko Madame Ingabire ati hari byinshi byagezweho ndetse hari n'ibyinshi abanyarwanda dushobora kugeraho dushyize hamwe. Sinshidikanya ko rero kuba abantu batavuga rumwe cyangwa batabona ibintu kimwe ubundi bigomba kutubera isoko yo kubaka igihugu cyacu mu mahoro tugagira imiyoboro inyuranye yo kwicishamo ibyo bitekerezo iha buri wese mu bwisanzure kuvuga icyo atekereza nta nkomyi kuko ari bwo buryo bwiza bwo gushyigikira iterambere rirambye ndetse no kubaka ejo hazaza heza ku rubyiruko. Nkaba mboneyeho rero umwanya wo gushimira Perezida wa Repubulika wafashe icyemezo cyo kundekura akasubiza mu buzima busanzwe kuko ntekereza ko nawe ubabona yuko icyiza ruko abanyarwanda twese dushyira hamwe ari abatavuga rumwe ari n'ubuyobozi twubaka igihugu. Madame Victoire Ingabire nyuma yo gushimira umukuru w'u Rwanda ku mbabazi yamuhaye namubajije kuki avuga ko kubasohotse asanga abarwanashyaka be nabo bafunzwe. Ntabwo ari ikibazo kuko nanjye igihe nari mfunze abantu bari bahari kandi ibintu byakomeje gukorwa ntabwo ari ikibazo kandi nabo uko nsohotse ntegeza ko nabo bazasohoka ntabwo ari ikibazo ndetse mboneyeho n'akanya ko gusaba Perezida Repubulika ubwo yakoze iki kimenyetso cyo kumfungura ko nabagenzi banje bose bafunze bazira ibya politiki bose nabo mu bushishozi bwe yari uburyo nabo basohoka kukuba yakomeza cyangwa yareka gukora politiki mu murongo w'abanya n'ubutegetsi no kukivuga ko yaba yarisabiye imbabazi umukuru w'igihugu. Madame Ingabire yirinze kugira icyo abivuga havuga ko icy'ingenzi cyari ugushimira bagize icyo bamufasha yizeza ko ibindi azabivugaho mu minsi iri imbere. Ku muhanzi n'umuririmbyi Kizito Mihigo nawe ijambo rye ryahereye kugushimira kubw'imbabazi yahawe avuga kandi ko ku giti cye bizamugirira akamaro. Nagira ngo munyemerere ntangire nshimira Perezida wa Repubulika kuri iki cyemezo yafashe cyo kumbabarira icyemezo ukigaragaza imbaraga ze z'umutima wenda benshi bari bamuzi imbaraga ze wenda z'igisirikare ariko ubona no yagaragaje imbaraga z'umutima. Nagira ngo rero mushimire kuko ni icyemezo kigiye kungira akamaro mu buzima bwanjye bwite ariko kigiye kugira n'akamaro igihugu bigiye gutuma mbonana n'inshuti n'abavandimwe tutari duherukanye ngerageze nanjye nk'umuntu nyarwanda nk'umuntu w'umusore kwiyubaka ndebe ko na kuba kungira umuryango ugashaka umugore nkarongora nk'uko abandi babigenza nizere ko namwe mwarongoye kuko sinifuza ko mwafunga mutararongora no ku gihugu muri rusange. Kizito ati ndizera ko bigiye gutuma ka kazi nitangiye kuva nkiri muto ko gutanga ubutumwa bw'amahoro ubumwe ubwiyunge ubutagoma ubworoherane imbabazi mu banyarwanda gakomeza kandi kagakomeza ku bufatanye na leta ku bufatanye muzi ko fondasiyo yanjye fondasiyo KMP ibikorwa byayo byose yakomeje kubikora ku bufatanye n'inzego za leta. Ndizera rero ko ubwo imbabazi zibonetse n'ubwiyunge buzaboneka hagati yanjye n'izo nzego tugakomeza gukorera igihugu tugana ubwiyunge tuguzuye tugana ubumwe n'amahoro twifuriza igihugu cyacu akarere Afurika ndetse n'isi yose.
Umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi buriho Madame Ingabire yari yaje kwakirirwa n'umunyamategeko we Maître Gatera Gashabana na bamwe mu barwanashyaka naho ku muhanzi Kizito Mihigo yari yasanganiwe n'abavandimwe be ndetse nabo muri Fondation Kizito Mihigo kubari waje ku ruhande rwe ku mpamvu zabo bwite birinze kugira icyo badutangariza. Victoire Ingabire yaramaze imyaka 8 mu buroko yari yarakatiwe gufunga imyaka 15 nyuma yo guhamywa ibyaha byo kugambirira kuvutsa igihugu mudendezi birego byakunze kwitwa na bamwe ko ari ibya politiki. Naho Kizito Mihigo yari yarakatiwe imyaka 10 y'igifungo yaramaze minirengaho nawe yahamijwe ibyaha by'ubugambanyi bugamije kugirira nawe ubutegetsi buriho ndetse na Perezida Kagame. Ingabire nyuma yo kuva mu buroko yerekejwe mu murenge wa Remera I Kigali Kizito nawe ikibagabaga. Iteka rya Perezida wa Repubulika ryasohotse mu igazeti ya Leta riravuga ko uwahawe imbabazi agomba kwiyereka umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze akamuha imyirondoro ye naho atuye bakumvikana umunsi agomba kujya yitaba umushinjacyaha rimwe mu kwezi azajya abanza kandi asaba Minisitiri w'Ubutabera uruhusa igihe ashatse kujya mu mahanga kutabyubahiriza bishobora kuba intandaro yo gutakaza imbabazi kuwazihawe. Aha bagira ubusa ijwi rya Amerika I Kigali.